Nashimana ko tugejeje uyu munsi kuri stage ya kane tumeze neza na umukinyi turatakaza n'ubwo turatakaza ibihe byinshi cyane kuko dufite umukinyi Moyize umeze neza rero nka equipe yacu Java Innovatech intego dufite muri uyu mwaka ni ukwitwara neza cyane cyane ko iyo na competition ya mbere dukinye iri international urumva intego dufite ni ukubanza kwitwara neza muri Tour du Rwanda n'andi marushanwa yo muri Afurika cyangwa se Burayi azaza niho twitwara neza tunarushaho kwagura abandi bakinnyi kuko ubona aya makipe tuba duhanganye abafite abakinnyi benshi batandukanye icyo nabwira abantu bajya bamenya ko igare ni ikintu gisaba guhozaho nanjye ubu narimaze umwaka nitabira irushanwa rya international urumva kumara umwaka wose ukatangira kurushanwa nka Tour du Rwanda ntabwo bari ibintu byoroshye rero abafana abakunzi b'igare bajya babasha gusobanuza igare kugira babashe kurimenya barifane banarizi bavuga ati uriya mukinnyi niyo mpamvu atitwaye neza nk'uko bafollowinga imikino itandukanye za football bakamenya ngo uriya mukinnyi ari mu mvune uriya mukinnyi ari muri ibi n'ibi ari muri kondisiyo hari igihe utameze neza muri kompetisiyo bita na kondisiyo wari urimo kondisiyo rero urumva nari ndimo muri iyi minsi ntabwo mfite amashanwa ahagije ariko nakeka ngo ubu ngubu ino Tour du Rwanda igiye kunsigira umwitozo kugira ngo nzabashe kwitwa n'amashanwa ari imbere ikipe yacu duteganyiriza se umugani ugakomojeho hari igihe cyangize tubona rero ya wa mugani aragiye umwaka warushize se waruhugiye mu biki byari byaragenze bite kuba ari umwe mu bakomeye nange ntabwo mbizi neza ko ariko akenshi urumva ntabwo nabashije kubona ikipe iri professionnel kuko akenshi nabaga ndi muri mu makipe ari professionnel rero ntabwo nabashije kugira amahirwe yuko umutoza w'ikipe y'igihugu yamamagara kugira ngo mbashe kujya ngaragara mu mashusho mu kompetisiyo atandukanye akenshi umuntu agaragara ariko ari mu makompetisiyo rero mu gihe umukoshi ataguhamagaye ntabwo wamenyekana urumva rero nta kindi kintu nari mugiyemo nitozaga bisanzwe kugira ngo nazatakaza ritimu nyuma rero yo kugaruka noneho intego za Rio ya Joseph we by'umwihariko apana ikipe we ku giti cye n'izi intego zanjye mfite n'izo kubaka igare nk'uko nabitangiye n'ubundi ni ugufasha bagenzi banjye kandi nanjye nifasha nkakora cyane nkagaragaza ko mu Rwanda dushoboye gutwara igare amahirwe masomo